Muri icyo gihe Yesu anyura mu migi no mu nsisiro y'igihisha yerekeza i Yerusalemu haza umuntu aramubaza ati mwigisha koko abantu bakeya nibo bazarokoka nuko arababwira ati muharanire kwinjira mu muryango ufunganye ndabibabwiye benshi bazagerageza kwinjira ariko boye kubishobora koko rero nimuzaba mukiri hanze igihe nyir'urugo azahaguruka agakinga naho muzakomanga kangahe muvuga muti shobuja dukingurire azabasubiza ubwo muzatangira kuvuga muti twaririye kandi tunywera imbere yawe ndetse twigetse wigishirije no mu materaniro yacu were nimwumve imbere mwankozi zibi bimwe ubwo nibwo muzaganya mugahekenya amenyo n'abahanuzi bose bazaturuka iburasirazuba n'iburengerazuba baturuke mu majyaruguru no mu majyepfo bazakikiza ameza mu isangira ry'ingoma y'Imana bityo hari abo mu banyuma bazaba ba mbere hakaba n'abo mu ba mbere bazaba ba nyuma iyo ni ivanjiri ntagatifu Tava, mama gaye mana tuli tava.
Kabyino ko muri noro batangiza interu muze tugereyo ikinimu muze tugereyo hey tugerehe Zirazi gihogere twirinde ruhurura Imana irifuza ko ijuru yatugeneye aho yatugeneye Kristo akaba yaragejejeyo kamere muntu yemeye kugiriye Imana yifuza ko tugerayo ariko tugize icyo dukora iryo juru turikoreye ntitugendere muri ruhurura ntitugendere mu bitworoheye ahubwo tukanyura mu tuyira dufungaye kandi tukemera tukagororwa tukumva inama tugirwa n'ababyeyi tugirwa n'abarezi tugirwa n'abayobozi bacu tugirwa na kiliziya umwana aragororwa umwana arahanwa yego igihano kiramukomerera kikamubabaza ariko hirya yacyo ni ibihembo Yesu ati muhumure turi kumwe Turi kumwe kandi nzabatabara nzabashoboza muzashake amagambo yo kwiburanira yo kwisobanura ndi kumwe namwe kandi nzabatabara nzabashoboza Rubyiruko turangije forumu twayibayemo neza twayibanyemo neza twumvise impanuro twumvise ibiganiro byiza biryoshye bitubwira ibyiza bya aheza hacu hejo Nimureke twese tugereyo. Tugiraho Imana dushaka. Hari ibituyobya, hari ibidukerereza, hari ibiturangaza. Ibyo ntibitubuze kugerayo. Twumve impanuro kandi natwe ubwacu Duhanane tubwizanye ukuri tugirane inama kandi inama zubaka Ibi byo Yesu atwifuriza tushakaho tumwumvire kandi mureka dutume Arashakiki Arifuziki Aradutumahe
rubyiruko mu mitabehe amagara yeza raduhamag arashaka iki arifuze iki aradutuma he aradutuma guruke twamamaza ukwemera kwacu nemera kwimana rimwe